Chokoza baby, chokoza. Nimu chokoza. Harumunu nyandi kiaramu gira. Ngo harja ngo. Tababu giri muka. Hili nyagatari. Karonji. Mureke mbarangu ziza Karonji. Karonji. Umuyobozi banzu banyibukirize yuko Karongi ari burengera bya batuvuye iburasirazuba ubu tugeze aho rirengera yego aho rirengera ho noneho rero harashya ari kumva no rirengera Karongi naba naho rirasira Karongi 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 aba Karongi mwegere hino muza no ubundi jewe nkeneye kumenya umuntu ushinzwe uburezi abashinzwe umva umuntu ushinzwe uburezi mu murenge hariye muri Karongi mu murenge umwe mu Mbabarira imvura yaraguye iragwa ko gari bwaramutse bukeye nkuko idimisi yose ariko koko haguye ikitwa iki imvura abanyeshuri bafa ku ishuri yakaguhita umwana w'umunyeshuri kuri ya twugama naha ngaha kuvuga ngo uri kunyagirwa mu muhanda ukajya kugama ku ibaraza ahantu biroroshye uwo mureza umwana aragira ntabwo yarahazi nukuhinguka kumuhana akugama eh umwana ajya kugama w'umukobwa ajya kugama kuri uwo murezi kuri ushinzwe uburezi mu murenge ushinzwe uburezi ariko none urumva umuntu ushinzwe uburezi mu murenge anatandukanye n'umuntu urera ababara kwishuri we none arabashinzwe arabashinzwe arabajejwe yego yego nje none mukugama umuntu akura karidati wagwana umwana w'imyaka 10 ningahe nirindwe none uri imbere kuko uri nyuma ntamenya ikirurimo uri imbere ubwo ni wahundi ushinzwe uburezi mu murenge akuha karido mu kubana igihu abona n'umwana w'imyaka 17 arimo aragenda mu mvura arugamye ati tu binjira mu nzu aho hari amahuwezi murayumva umwana arinjira imvura irakomeza iragwa ngira ngo ni himwe yo kwano mvura nayo hariya ha muko gumugaba umuga imvura igwa bunagoroba kuko iyi imvura igwa amasaha ntagira gute ntahagarara ushinzwe uburezi ariko rero ndabona imvura ikomeye kandi ntiwayitahamo umusonga malaria bla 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 nibiki ntiwabishobora urare umuntu w'uburezi abazi ibintu byinshi abazi niba ugiye mu mvura ikintu cyakubaho harimo umusonga harimo malaria harimo gripe kandi urabona igihe kiba kigeze mu bihe by'ibizami ntabwo wasiba haranakonja cyane rero mbakomereze kuntu byaje kugenda tiwaraye ati rara cyangwa se imvura nihita hakiri kare urataha ariko kangusasira uryame umwana ati ntacyo ntugire ikibazo shinzwe iki mu murenge iburengera bwaryo nyabo umwana aragenda atariko rero ndakira ngo nkwibutse yuko hano haba icyumba kimwe ntasara uryamamo ntwango warara mu ntebe hari icyumba kimwe mwiyi imbeho umwana ati nta kibazo ni umurezi tinyarusa nanjye ndi umubyeyi ryamaha ndyamaha sa kindi zaba ibyara ikindi umugabo atariko ndumva ashyushye ashyushye oya numbwiye arenge umwana ati nta kibazo umwana ari aho ngaho muri iyo kondisiyo agira ati agiyeho jugujugujugujugujugu aratimbaguye ndashaka kubabwira iyo jugujugu mwiyivuga aramusambanya we tudatinya no kubivuga ahangaha ngo muvuge ngo muravuga ngo ibintu byo gusambanya ibiki mwa bantu mwe muri iki gitondo ibintu mutubyukirije abantu muri karongi mwegera ahangaha wa mwana muza ari umusonga bugari hano kera kabaye umwana baratwise iwaba ati mbe mwako mbona haraka aremereye mu nda wagwa umwana ati cwe umwana araruca rumira no mu nda ngo araceceka harukuru bagira bati inda tuyikuremo umubyeyi w'umwana ati mwayikura abo mwasubiriza mukambira umuntu wanereye umwana uwantereye umwana inda atubuze maze nsore ziraharenganira we atubusi runaka wibunaka ati ce yewe mbwira ninde waguteye inda ati mfite uburenganzira bw'inda kuyikuza mu mwana wageze muri iriya ubwo wabona umubyeyi yarabanje akajya no kubwira wenda nka wamureza amubwira ati ariko kuguza ibintu biba inaha iwacu abantu bacu babatera tuzi ko abana bacu ariko kubera iki nk'aba bana batavuga abantu baba babateye inda bana muvuge mubwira abari mubwira vuga bw'abana mwe mwavuze umuntu baba babateye inda umuyobozi ashobora kuvuga atya akakira n'umuturage ati kandi ari we uri kuhatwika yego we
umwana aza kumuvuga. Hey! Nibagiye mu manza baraburanye ya 30 y'agateganyo ariko icyemezo cy'urukiko cyarangije kivuga yuko ntabimenyetso bifata ibimenyetso by'ubushinjacyaha ntashingiro bifite. Ariko ndibaza bakora iperereza gute nimba bigaragara ko umwana w'umukobwa ngo babyumvikanyeho uko biri kose nimba baranabyumvikanye umwana gute umwana w'imyaka 17 underage yego umwana gute afite decision yo gukora imibonano mpuza bitse binyibukije no nge ukiri kimbabaza nkuwo nguwo niba icyemezo cy'ubushinja cyacyarasotse kivuga yuko nta cyaha kimuhama nuko uvuga yuko agiye gukomeza inshingano ze cyane ariko ubushinja cyaha nibutajurira turajurira ja baretse mbere ekeze hari urubanza twigeze kujyamo n'ubundi rujya gusa wijya kure rujya gusa urwo uru rwa preskid nimba umuntu yaratwishimisha mubiri mu bihe by'ingorane yararimo bya corona akabyumvikana n'umuntu kandi bitewe n'ishingano afite ryo kuyobora Miss Rwanda agahanwa agakatirwa uri kumva uyu we uyu mwana ingorane z'imvura ntago zihari ntago bazibona noneho uyu muyobozi ntago afite inshingano zo kuba ari umuyobozi w'umurenge ushinzwe uburezi yego hanyuma amategeko nyine nanjye nicyo nibaza amategeko asetinze gute kuri bamwe no kubandi hey wijya kure hey. Titi Brown byagenze gute bashaye insina ngufi na utayica hamako Titi Brown imyaka 2 yaragiye iruzura bari gukora barapimye barapima n'urwara bapima n'umusatsi uyu muyobozi amaraso yiwe nayo ikinyogote n'urukuta rudafatwa amaraso ngo bafate nayo uwo mwana ngo babihuze babashe kuba babona ngo iki cyakiramo amacyanga n'ikimuhama bumvikanye gute ese ushingira kuki wenda ushobora kuvuga ko Prince Kid ariko se uwo muntu batumvikana oya buretse gatoya cyangwa tivikana oya batumvikana ntari ahubwo iyo bajya kwiyo bifashisha nyine bimwe mu manza za kaso bigenda gute umva ngubwire kumvikana nta kibazo uyu abandi bo undi we yari yujuje biremewe kumvikana n'umwana w'imyaka 17 none se imyaka 18 uko kumvikana n'umwana w'imyaka 17 uri mwisi uri munsi y'imyaka 18 ku buryo uza umucamanza ashingiye akavuga ngo nta bimenyetso bifite uwo murezi rero ngo bamwongerere inshingano z'ubukwe uhite wiha igisubizo cy'aba bana twavugaga 800,000 batewe amada bamwe bakabyeme nuko bigenda uko ni igisubizo cyo kuvuga ngo iki ni ikibazo mw'abantu kikomeye kubera yuko nta nubwo ari uwo gusa ibi bintu bimaze kugaragara mu burezi ugasanga umwana afite isomo atsindwa ariko ahora abona amanota kubera yuko aryamana muri isomo wajya kure si byabaye ni muri Ruhango ni muri Muhanga umugabo yarakodesheje akazu uretse yakodesheje akazu kandi ni umurezi babagore bashinzwe abakobwa ngo babita abandi animatrice ari abametroni babo ari ushinzwe kudeduwana ari ushinzwe kumubwira ngo uyarakuze byacha oya ngo animatrice ngo yarazaga biravugo ngo yarazaga biravugo bitangiye muri biravugo biravugo animatrice yazaga ati teacher ngutemo ayiwe ati hari umwana mashyashya wazamutse wariye ati hari batuzaniye umwana ati teacher akaza ati ngute anima animatrice abwira uwo mu prof ari kugira madame animatrice please stand up ariko nukuri ko imana ibi bintu biteye inyeke mukanya turaje biteye inyeke uri kumva abantu batuye ibitekerezo yego hariho nabana barakorewe ihohoterwa ariko babura hano nukuri uratse nibyo banarikorerwa hakabaho ikintu cyaceke ibi byana ni ibijije mu ishuri ntabwenge nawe ubwe abaraho ngaho ese ugira ngo barabana bo baroroshye aragira ati njyewe niba muri electricity nsindwa uyu mwarimu arajya dukora ibyo dukora amerezi iki amanota noneho niyinjira no muri classe ibera rishagari yego arumva ariko aba bana nabo ariko babyeyi mwabwiye abana banyu bakanya
kubagirwa barwariye misonga mukabajyana kwa muganga barwariye mariya mukabajyana kwa muganga kwari cyarabana ku ishuri bagize ibikomerezwa bageze gutya na wa mukoraho ni bumeze gutya ninde bagereje ninde bahereza uruhushya rwa buri munsi kubera yuko atanga amatungo noneho hari ishingano babaha turaje tuzijya ISIBO FM the hub of content uburezi abantu maje kubona yuko ahubwo aho kugira ngo muturerere ahubwo muratwangiriza niba umuntu ashinzwe ube ariko mbabarangiye we nkeneye amatelefone byibuza nka 3 cyangwa 4 cyangwa 5 sibyo atubwira kuri kino kibazo cy'uburezi kuko ibi bintu bimaje kugaragara ahantu hose vraiment bimaje kugaragara ahantu hose ISIBO FM ISIBO FM alo alo amazina yanyu muherere ya ni Ivan boy rwamagana yego ya ndabanza gusuza Brianne Jihad na M yego turakwikirije ya igitekerezo rero kuri uwo mwana kuri uwo muyobozi n'umwana yego ushaka gusanga ikibazo kitari ku mucamanza ikibazo kiri ku bagenzacyaha batazanye ibimenyetso nyine batashikiza ushize hehe ibimenyetso bifatika none ugasanga ushaka nko gusanga wenda baragiye gupima DNA bagasanga baragiye gupima DNA bagasanga umucamanza ntaho yahera hana umwe umva mbikubwira hano mfite dosiye yose tuzayibazanira none se rero wifite hanyuma ikibazo kikaba ari iki ukuntu ngiye mbyumva abana ba 17 wenda amategeko yateganya ko ari abana ariko mu buzima busanzwe aba bana bibigi bakaje ni abagore izina ry'imana hari uwo tanga amakuru neza twumva ngo hari umwana mwahuye bigenda gute oya ntacyo shaka ubyegekaho utari wowe nyine ni nk'iyo sasa ibyo n'ubwo cyica amakara ngo biravugwa ukuntu imeze aba bana yagiye kuba kuba umugabo abizi ko atari kwasi banabimenye mwibita abana ngo mu bagiye bitanga mbuga nkaho nta bwenge yego aho babwire ngo wa mukobwa we kubera ko cumi n'itatu umwana abaze ubwenge cumi n'irindwi umukobwa we abasha kujya kubona staje kwa muganga akabyaza abazi impamvu imihango yabuze abazi naho rero wa mugabo ikiraba rero bihiye bikwiriye abana yego rwose icyo gihe niba akibona umugabo amubwiye icyo yari azi impamvu ntaraho ngaho ikiraba ahubwo aba bana nibafata ingamba bavuga ati nta mugabo twongera guhura nawe ariko bikwigira nk'aho ngo wagihwa n'umuntu nta bwenge yageze ngo baramufatiranye kwanza ko byabanje kindi garagara ko cyabivuze mbere nimba yari umwana hanyuma se umwana mwahuye ra hari umwana uzi ibyamugendekeye gute n'urugero nagwagatate nawe dore buriyani nawe dore ko urakaka mutwe ndabyemera reka mbikubwire neza ahubwo abatumye mirimo ako bivuga nkaho mwahuye ra okay basika mvuye ngo twarahuye barusha bama mu bugore gutyo ba kandi atari wowe umuhinduye mwaramutse rwamagana reka twumve rwamagana nyakasabi mana yanjye bikira mariya utarasabye naraje ndababwira ni abo bana mubana nabo muri ayo mazu n'abagore bagenzi banyu batugira umuntu ISIBO FM yes hello wakongereye ijwi ryawe yo priya yo vp hello mambo pro mesereza mambo vp school ara kugita nsubiza ku Brian muri b oya school Eni da sniper murashi Kicukiro. Yego. Mutana. Ije mukuru. Yola. Na green run chini wa zero. Skrrr. Puru. Mwaje mumba bari.
Shana, niba iki kintu cy'inda y'umuyobozi ushinzwe uburezi mu murenge wa Cyungwiza impane. Umva mbaraburi. Turaburi. Ziturangoze. Kigali zo n'amabara n'amabara gusa. Kigali. Goto bwo. Ehe, bazari kujije ibuno ribari hengane. Ariko mana yanjye nese ibintu bizajya gute ariko rero reka nkubwire tujye dukomura icyo dukome ningasire yego pe nago wakaryamanye cyangwa nago wagakoze imibonano bivuga ngo ntago nyine ndi kuvuga nibya wenda ntibyakabaye ariko wa mugani uyu mwana w'imyaka 17 ni igitambambuga reka turagenda mu mategeko nari bireka tugende ku mategeko ariko je reka nkubwire amategeko abaye rero kugira ngo natwe dukoroherane kugira ngo amategeko nayo tuyobe hanyuma wa murezi we tworoherane tunubahane nanjye wa mukobwa we tworoherane tunubahane nyakubahwa murezi ku myaka ya 17 nubwo narandi mfite ubushyuhe mbishaka kubera icyo udashobora kumenya kubera icyo udashobora kureba ko ufite imyaka ariko nagiye ngo nambaye nanga ari beto n'umubiri oke nacyo tuzahurira mu mategeko bano ba ntari binyemeye amategeko iyo bigeze mu birangombwa none ndabyumva ariko bano bana jiha bano bana bano bana b'abakobwa ese kubavuga nkaho hari uciyo aha naramubonye kwa Davis ariko ikiriho ibintu muri kuvuga ndarahira rimwe jewe dore ikintu nabona dore jewe ikintu nabona ibayo zena ako iyo ndabuza mbabare bito kukira mitara bashirire manyira romba aho ayewe ganyira romba naje ushire aba bana jiha aba bana wa mugani sibyo ndabyemera yuko nyine mu mategeko nibigera mu bizaba ibindi bindi ariko se bano bana bo baburi kingo bitwara rike vre ababyeyi no kuvuga ngo rwamagana wabumvishe arti barutubukure banyina erika ikibazo n'abagacetsemo ngo hari uwo duha amakuru neza umunane kubisobanura biravugwa ko ariko biravugwa ko ariko ikiriho buri muyobozi wese cyangwa se n'umuntu wari we wese agomba kumenya nimba abonye umwana yego sibyo namenye ngo ariko se nanone abafite irangamuntu arayimubaza arayimuhase ariko buri muntu namenye inshingano ze uretse no kumenya inshingano ze mubyeyi n'ukuri mwite ku burere bw'abantu umwana mubwe habe mu mvura y'amahindu habe mu ikindi ganiriza umwana wawe ubushize twabivuzeho jiha ibi bintu by'ababyeyi tuzana bigarukeho ibi bintu by'ababyeyi byo kumva ngo ufite umwana uko wamutwara gafite imyaka 12 ntabwo ariko ugomba kumutwara afite imyaka 17 guys umwana mugira inshuti yawe umuganirize akubwire ubushize mu murenge wa Kimisagara umugore yarahagurutse mu marira menshi ati nashatse umugabo uyu mugabo yari yarapfuye babyaranye umwana yari yaritabye imana ajya gushaka umugabo amushakana uwo mwana w'imyaka 15 umugore yagira atya yagira ngo agiye kwikorera uturaka twiwe ku gataro uwo mugabo agasigara arongora wa mwana umwana byageze aho ngaho nyina akazajya abona ari imyitwarire umwana afite uri kumva idasanzwe umugore ngo yigira inama aravuga ati uyu mwana nimuza naho agatwe karekare azakamena nta kintu ari bunambwire reka mbanze mubere iki inshuti bamajije kuba inshuti bamaje kuba inshuti we rwose umwana aramubwira ati rega mama nanjye uriya ni umugabo wanjye ntatigenza gake umwana umugore yaraje na deprime aravuga ati ngiye ubu ngubu nageze aho nganiriza umugabo umugabo biranga ndamubwira rero ubu tugomba gutandukana nyina w'umwana abwira umwana ati ngiye singushaka mu rugo rwanjye n'abagore babiri babana mu nzu umwana aramubwira ati ariko nawe burya wagenda umubyeyi ati rero kubagisha inama uru rugo ndarusohokamo umugabo ngo arimo aramusaba imbabazi ati mbabara rwose ibintu byabaye ati umwana mureke ati umwana twaramureranye nuko murera umwana baramureranye ngo baramureranye